Bene data muri Kristo turabasuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu. Imana ishimwe cyane kubwo uyu mwanya iduhaye kugira ngo dusangire ijambo ryayo kandi no kuri ubw'ubu buryo iduhaye kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Nitwa Reverend Elisa Mutabazi, reka dusenge. Nyagasani Imana yacu tugushimiye cyane kubwo uyu munsi mushya uduhaye. Tugushimiye cyane Mwami kuko ukomeje kuturinda uturindira mu ngo zacu. Tugushimiye ukomeje kuturinda muri iki gihe cy'icyorezo cyaduteye cya coronavirus. Tugushimiye cyane Mwami ko uri Imana yacu, uri Imana nziza, uri Imana igira neza, uri Imana iturinda, uri Imana itwitaho. Kandi nyagasani Imana, icyifuzo cyacu, isengesho ryacu ni uko wadutabara muri iyi minsi mibi. Kandi Mwami, ni wowe dutegerejeho igisubizo, ni wowe dutegerejeho gutabarwa, ni wowe dutegerejeho Mwami igisubizo cy'ibihe bibi turimo. Bana natwe muri uyu mwanya, Mwuka wera natuyobore muri iri jambo kubwa Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Nongeye kubasuhuza bene data munteze amatwi, bene data ba Kristo ba Saint Etienne, bene data muri Kristo mwese aho muri. Yesu ashimwe ko yakomeje kuturinda, Yesu ashimwe ko akomeje kubana natwe. Dukomeje gusenga, dukomeje kuza imbere y'Imana, dukomeje kwinginga Imana kugira ngo muri iyi minsi mibi Imana idushakire igisubizo, Imana iduhe igisubizo. Turagira ngo twongere kubasaba bakristo ba Saint Etienne ko dukomeza gufatanya muri uyu mwanya, muri iyi minsi yo gusenga no kwiyiriza. Reka dukomeze kujya ku mavi, kandi niba hari umuntu ufite icyifuzo cyangwa icyo akeneye ko twamufasha gusengera, turasaba yuko mwakwegera amatorero shingiro yanyu, turasaba yuko mwakwegera abapastori banyu kugira ngo dufatanye namwe amasengesho, dufatanye namwe mu kwinginga Imana. Rero turakomeje ya minsi mirongo ine yo gusenga no kwiyiriza. Iyi minsi wa gatandatu no ku cyumweru ni umunsi wa 32, ni umunsi wa 33, kandi tuzakomeza gutekereza uburyo twakoresha ibyo Imana yaduhaye, kandi tukarushaho kuba abagaragu nyakuri, abagaragu beza nyakuri, abagaragu bakorera Imana neza nyakuri. Muri iyi minsi rero nk'uko mubizi twatewe n'icyorezo cya coronavirus. Iyi minsi mibi, iminsi twese turi mu ngo zacu, iminsi twese tugumye mu ngo zacu, iminsi twese turimo kwinginga Imana kugira ngo dutabare. Ijambo ry'uyu munsi rero tugiye kuganiraho riravuga ngo tabaza Uwiteka. Tabaza Uwiteka uri mu rugo rwawe, tabaza Uwiteka n'umuryango wawe, tabaza Uwiteka usenga, tabaza Uwiteka uririmba, tabaza Uwiteka ucecetse. Mureke dutabaze Uwiteka. Turaza gukoresha amagambo ari muri Zaburi ya mirongo itanu umurongo wa 15. Haravuga ngo kandi unyambaze ku munsi w'amakuba no ku w'ibyago, ngo nzagukiza nawe uzanshimisha. Reka nsubiremo ayo magambo. Ngo kandi unyambaze ku munsi w'amakuba no ku w'ibyago, nzagukiza uzanshimisha. Aya ni amagambo umugaragu w'Imana Dawidi yavuze. Kandi nk'uko tubizi, Dawidi yanyuze mu ntambara nyinshi, yanyuze mu bigeragezo byinshi, yanyuze ahakomeye henshi, ariko muri ibyo byose yakomeje gutekereza ku mbaraga z'aho zituruka, yakomeje gutekereza aho gutabarwa kwe guturuka. Natwe kuri uyu munsi ndagira ngo dutekereze aho gutabarwa kwacu guturuka, ariko turusheho kwibuka ko tugomba gutabaza Uwiteka. Reka tutangire twibuka ko amakuba azaza, umunsi w'amakuba uzaza. Dawidi aratwibutsa ngo ku munsi w'amakuba, ku munsi w'ibyago, bivuze ngo umunsi w'amakuba uzaza. Amakuba azaza mu gihe turi muri ubu buzima bw'iyi si. Ibyago bizaza, ibikomeye bizaza, ibitugoye bizaza. Muri iyi minsi turimo turatekereza kuri iki cyorezo cya coronavirus. Icyorezo cyatangiriye mu Bushinwa, kigenda gikwirakwira ku isi, na hano mu Rwanda kirahagera, gitangira ku bantu bake, none n'abantu 50. Ni icyago kiri ku isi hose, giteye ubwoba abantu bose.
muminsi yashize twari dufite ikindi cyago cyari cyarateye kinzige imana yaturinda mu Rwanda ntizahageze ariko ahantu henshi zarahageze kandi zangije byinshi harabatewe n'icyago cya Ebola hano baturanye bacu nacyo cyabaye icyago gikomeye kandi abantu benshi barapfuye hari izindi ndwara nyinshi zinza duka tujya twumva hari ibyago rero Dawidi atubwira ngo ibyago bizaza umunsi wa makuba uzaza ubukene buzaza indwara zizaza turimo turumva muri iyi minsi ya none n'ibihugu by'ibihangange nka Amerika ubukene bumaze kuza ibyo bita stock markets byaraguye hasi kubura akazi kwabaye kwinshi abantu bafashwa bahabwa ibyo kurya babaye benshi n'inzara irateye ibyago rero bizaza hari ibyaje mu minsi yashize hari ibyago byateye u Rwanda byinshi ariko hari n'ibindi biturimo ubu ngubu kandi bizakomeza bize mu gihe tukiri muri iyi si hari igihe umuntu yibaza ati ubwo iki cyago kirangiye birarangiye ariko ntabwo ari byo abanyarwanda bavuga ngo ikibazo gishira ikindi ari ibagara kimwe kirarangira ikindi kikaza turi mu isi y'ibyago turi mu isi y'amakuba niyo mpamvu Dawidi atangiye atubwira ati ibyo bizaza tubyitegure bizaza tumenye yuko bizaza kandi tumenye yuko kimwe kirangiye n'ikindi kizaza kubw'ibyo twibukiranye ko tugomba gutabaza Uwiteka nuko rero ijambo ryatubwiye Zaburi ya 50:15 ngo unyambaza ngo ibyago nibiza muzanyambaze ngo ibyago nibiza muzampamagare muzantabaze hano Dawidi aratwibutsa ikintu gikomeye cyane ikintu dukwiriye ubwo turi mu ngo zacu muri iyi minsi ubwo duhugutse tukaba dufite umwanya muri iyi minsi Dawidi aratwibutsa ikintu cyo gutabaza Uwiteka kwambaza Uwiteka ni inshingano yacu n'abayobozi bacu mu gihugu barimo kubidusaba yewe n'abayobozi b'itorero barimo kutwinginga ngo tujye ku mavi tuyambaze Uwiteka yewe n'abayobozi bakomeye b'ibihangange tujya tubabona barimo gusenga yewe tuzi no muri Bibiliya ahantu henshi iyo hazaga ibyago iyo hazaga amakuba abantu b'Imana baregeranywaga bagahamagarwa bagasabwa gusenga no gutabaza Uwiteka rero ni inshingano yacu ni inshingano ya wizera wese ya buri muri Kristo wese kandi n'ikimenyimenyi niyo kamere yacu kamere y'umuntu nuko iyo wagize mu bihe bikomeye iyo wagize mu bihe by'akaga akenshi witabaza ukurusha imbaraga akenshi wisunga ukurusha imbaraga wisunga ukurusha intege tujya tubona umwana muto iyo agize ikintu kimukanga yiruka asanga papa cyangwa asanga mama umwana muto rwose arabizi iyo haje ikintu kimukanga kimuteye ubwoba ariruka agasanga umubyeyi niyo mpamvu muri kamere yacu muri kamere muntu dufitemo icyo kintu iyo twatewe n'ibyago kwitabaza uturusha imbaraga ijambo ry'Imana rero uyu munsi ratubwira ngo mureke twambaze Uwiteka mureke dutabaze Uwiteka ni inshingano yacu ni mureke muri iyi minsi ikomeye ya coronavirus twegere Imana mureke duhamagara Imana mureke tuyishyire imitwaro yacu mureke tuyishyire ibituremereye mureke tuyegere turirire ku bitugu byayo turirire ku birenge byayo turirire imbere yayo dutakire imbere y'Imana kuko aho niho gutabarwa kwacu guturuka ikindi umuntu yavuga nuko ubundi n'Imana idutegereje ko tuyitakambira Imana irabitegereje Imana iradutegereje ko tuyegera n'isezerano yaduhaye n'isezerano yaduhaye yuko nituyegera tukayitakambira nituyegera tukayiririra nituyegera tukayihamagara nituyegera tukayinginga n'isezerano ko izatwitaho izaduha ibyo dukeneye izaturinda izadukiza izatubera umurengezi n'isezerano n'isezerano nimureke rero muri iyi minsi turi mu ngo zacu mureke duhugukire gutakambira Uwiteka mureke duhugukire kwegera Imana tunyuze mu masengesho Zaburi 147:9 iravuga ngo igaburira amatungo ibyo kurya byayo n'ibyana by'ibikona bitaka n'ibyana by'ibikona iyo bitatse n'ibyana by'ibikona kwa kundi tubyumva biri mu kirere birimo gutaka icyo gihe Imana ngo irabyumva ngo ikabugaburira ngo ikabigaburira ikabyitaho iyo bitatse ibyitaho rero mureke rero natwe nk'abana b'abantu twige kwegera Imana
kugira ngo tuyitakire kugira ngo tuyitakambire kuko icyo gihe nibwo izatwitaho nibwo izatwumva nibwo izadusubiza muri iyi minsi yo kuguma mu ngo twasenga kugira ngo Imana idufashe twese dutuze tubimenyere tubyige kuko kuri benshi ntabwo bisanzwe ariko Imana idufashe tubyige hanyuma tubikuremo ihumure tubikuremo gutuza imbere y'Imana ube umwanya w'umwiherero imbere y'Imana ube umwanya wo kwegera Imana ube umwanya wo gushaka amaso h'Imana ube umwanya wo gusenga ube umwanya wo kwiringira Imana ishobora byose ube umwanya wo kwereka Imana ko tutishoboye ariyo itugize hanyuma ube umwanya wo kwereka Imana ko tuyitakira ko tuyitakambira nimureke rero bene data duhagurukire gutakambira Imana no kwambaza Imana nituyihamagare nituyisabe nituyinginge hanyuma isezerano dusomye muri Zaburi ya 50 iratubwiye ngo nituyegera tukayitakambira ngo izadukiza amena Imana ubwayo iratwibwire ngo izadukiza nisezerano iduhaye ko izadukiza nituyitakambira tukayambaza tukayiringira tudashidikanya ngo icyo gihe ngo izatwumva kandi ngo izadukiza umugaragu w'Imana Isaya yaranditse igice cya 43 umurongo wa mbere ngo ariko noneho Uwiteka wakuremye wowe Yakobo kandi akakubumba wowe Isirayeli aravuga ati witinya kuko nagucunguye naguhamagaye mu izina ryawe uri uwanjye noneho umurongo wa kabiri akavuga ngo nunyura mu mazi nzaba ndi kumwe nawe nuca no mu migezi ntizagutembana nunyura no mu muriro ntuzashya kandi ibirimi byawe ntibizagufata kuko Uwiteka Imana yawe uwera wa Isirayeli umukiza wawe nagutangiriye Egiputa ho incungu Etiyopiya na Seba natanze ku bwawe kuko wambereye inkora mutima kandi ukaba uwo kubahwa nanjye nkagukunda nicyo gituma nzatanga ingabo zigapfa ku bwawe n'amahanga nkayatangirira ubugingo bwawe ntutinye ndi kumwe nawe hano ijambo ry'Imana ryatwibutsa yuko Imana ihagaze kugira ngo idufashe Imana irahari kugira ngo turengere Imana irahari kugira ngo dukize inshingano yacu nkuko turebye mu ijambo ryabanje nuko tuyambaza nuko tuyitabaza nuko tuyegera nuko dushaka amaso hayo Imana isezeranye yuko izadutabara nitunyura mu mazi iri kumwe natwe niduca mu migezi ntizadutembana nitunyura mu muriro ntituzashya kuko Imana yiteguye kudukiza nisezerano Imana iduhaye muri iyi minsi ya none ya coronavirus ako nisezerano dufite no mu bindi bibazo waba urimo kunyuramo ibyo ari byo byose no mu zindi ntambara waba ufite izo arizo zose byaba ari ibibazo by'indwara byaba ari ibibazo by'ubukene byaba ari ibibazo by'imibanire n'abandi byaba ari ibibazo ibyo ari byo byose ari ibibazo by'akazi muri iyi minsi benshi ntabwo barimo kujya ku kazi kubera turimo kuguma mu rugo bityo bigatuma benshi badashobora kugira icyo binjiza cyo kubatunga ibyo bibazo byose ijambo ry'Imana riravuze ngo ndi kumwe nawe ngo nzaba ndi kumwe nawe ngo umugezi ntuzagutembana niyo nzara ntabwo izagutembana ibyo byose Imana iri kumwe natwe mureke rero inshingano yacu niyo kwambaza no gutabaza Uwiteka nimureke tukomeze kwambaza Imana kuko yemeye yuko izadutabara yemeye yuko izadukiza yemeye yuko izadubonera igisubizo yemeye yuko no muri ibi bikomeye turimo kunyuramo Imana ifitemo igisubizo Imana ifitemo igisubizo cyiza kigiye kuduhumuriza no kudukomeza reka mbabwire bene data yuko nta hantu wajya ngo ukuboko kw'Imana gukiza kwe kukugeraho nta hantu wagera nta habi wagera cyumweru cyashize umwepiskopi wacu arimo kutwigisha ngo niyo wajya mu mwobo w'isayo w'ibyondo niba uri mu mwobo hasi ahantu habi cyane ngo aho naho ukuboko kw'Imana kugerayo kukagukurayo ngo kukaguterura kugakura mu mwobo kukagutereka ahantu hakomeye ku rutare ngo kandi ngo agashyira indirimbo yishimwe mu kanwa kawe kubw'ibyo rero Imana yacu nta hantu habi twagera ngo ye kudushyikira nta hantu habi twagera ngo inanirwe kudukurayo Yesaya 59 umurongo wa mbere aratubwira ngo dore ukuboko k'Uwiteka ntikwaheze ngo ananirwe kugukiza n'ugutwi ntikwapfuye ananirwe kukumva
aho twaho turi hose no muri iki gihe cyanone bene data twe kurambirwa reka twe kurambirwa imana yacu iracyatwumva imana yacu iracyumva n'ukuboko kwayo kuracyakora n'impuhwe zayo ziracyahari n'urukundo rwayo rurahari reka twe kurambirwa reka dukomeze dusenge reka dukomeze tukambira imana niwo murimo dufite muri iyi minsi ya none n'umwanya noneho turawufite dutakambira uwiteka ngo ijambo riravuga ngo nimukomere mushikame ngo nimutinye ngo ngo ntimutinye kuko ngo abanzi banyu ngo imana igiye kutujya imbere abanzi bacu ngo ntabwo tuzababona ukundi kuko uwiteka imana yacu ntizadusiga kandi ntizaduhana imana yadusezeranya ko itazadusiga ntabwo izaduhana zaburi ya 26 iravuga ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe iki gikombe cy'igicucu cy'urupfu turimo kunyuramo igikombe cy'ubwoba igikombe cyo gutinya cy'coronavirus uwiteka imana yacu iri kumwe natwe nimureke rero dukomeze tuyitakambire ariko tuziko imana yiteguye kudukiza n'isezerano yaduhaye hanyuma irindi jambo muri wa murongo wacu wa 50 iravuga ngo nawe uzanshima imana ngo nimara kugukiza nimara kugukorera ibitangaza nkagukiza indwara nkagukiza iki cyorezo cya coronavirus kubera imbaraga z'Uwiteka kubera urwo rukundo rw'Imana kubera urwo bushake bw'Imana ngo icyo gihe nibirangira ngo nawe uzanshimisha Yesu ashimwe cyane nawe uzanshimisha iyo dupfukamye imbere y'Imana tuyinginga iyo dupfukamye imbere y'Imana tuyiringiye tuyizeye bishimisha Imana binezeza Imana kuko ibi ibona yuko imitima yacu nta handi ireba ibona yuko imitima yacu nta handi irarikiye ibona yuko kwiringira kwacu nta handi tugushize ibona yuko ubwenge bwacu bwose tubushize mu maboko y'Imana ibona yuko ibyo tubaye natwe ubwacu tubikesha Imana kubw'ibyo birayishimisha bishimisha Imana rero iyo tuyisanze tuyinginga twiringiye twizeye birayinezeza iyo tuje imbere y'Imana tugatuza tugasenga Imana tuba turimo kubaha Imana kandi Imana birayishimisha niyo mpamvu bene data muri iyi minsi ya none rekabe iminsi yo gushimisha Imana uburyo tuyisanga uburyo tuyegera uburyo tuyiringira muri byose ndagira ngo dusoreze kuri Zaburi y'ijana 21 Zaburi y'ijana 21 murongo wa mbere n'uwa kabiri wa gatatu n'uwa kane aravuga ngo nduburira amaso yanjye ku misozi ngo ugutabarwa kwanjye kuzava he ugutabarwa kwanjye kuva ku Uwiteka ni we waremye ijuru n'isi ngo ntazakundira ibirenge byawe ko biteguza ukurinda ntazahunikira dore urinda Abisirayeli ntazahunikira kandi ntazasinzira bene data dufite urinda u Rwanda Imana yacu irinda u Rwanda rwacu dufite Imana irinda Abanyarwanda dufite Imana iturinda yaraturinze no mu bihe bikomeye byatambutse na n'ubu iracyaturinda kandi izakomeza turinde reka rero twubure amaso yacu turebe Imana yacu Imana yaremye ijuru n'isi n'Imana rurema n'Imana itegeka n'Imana izi ikibaho cyose nta kintu na kimwe kibaho Imana itazi kuko byose niyo yabiremye byose bibaho kubera ubushobozi bwayo ntabwo nemera n'abantu ntabwo nemeranya n'abavuga yuko iyi coronavirus ari Imana yiduteje wenda bizarushaho gusobanuka imvo n'imvano yayo hari abarimo kwigisha yuko ari igihano Imana iteje isi iteje abantu bayo ibyo abantu bazabyigaho ariko aho yabiturutse hose icyo nzi nuko Imana iyo iri kumwe natwe Imana ihagararanye natwe Imana iri ku ruhande rwacu Imana iri kumwe natwe kuko niyo iturinda niyo idutabara kubidutera byose ku byago bidutera byose ku ndwara zidutera zose ku byorezo bidutera byose ku ntambara tugira zose Imana iba ku ruhande rwacu kugira ngo iturengere kugira ngo idutabare kugira ngo iturinde Imana yacu ntihunikira bene data ntisinzira Imana iturinda ntisinzira Imana iturinda nta kiyisoba nta kica mu jisho rihumye Imana yacu ntabwo ifata konje ngo hagire icyiza mu gihe idahari Imana yacu ntihunikira ntisinzira Imana irinda Abisirayeli
ntihunikira na gato. Imana irinda abanyarwanda ntihunikira. Mureke rero muri iyi minsi ya none dukomeze twiringira Imana, dusenga Imana. Mureke dutabaza Imana, mureke twingiringe Imana, tuyinginge, duce bugufi, dutegereze igisubizo cyayo kandi dutuje kandi twitonze. Mureke uyu mwanya Imana iduhaye wo kuguma mu ngo, wo kubana n'imiryango yacu, umwanya Imana iduhaye wo gutuza umwiherero, tuwukoreshe gutabaza Imana, kwinginga Imana, hanyuma mutegereze Imana igiye kudusubiza, kandi izadusubiza neza, kandi izadusubiza mu mbaraga, kandi nimara kudusubiza bizayishimisha, kandi natwe tuzayishimira kubw'igisubizo Imana izaba yaduhaye. Ninze Imana rero kugira ngo dufashe twese aho turi mu ngo zacu, nimureke dukomeze mu mwuka umwe muri iyi minsi yacu 40 muri uru rugendo rwacu, dufatanye gukomeza kwinginga Imana, gutabaza Imana, kandi nk'uko umwanditsi wa Zaburi yatubwiye, Imana izadusubiza kandi izatunezeza. Reka dusenge Imana. Nyagasani Imana yacu, tugushimiye cyane kuri Imana nziza, Imana ihoraho, niwe muremyi w'ijuru n'isi, niwe muremyi w'ibintu byose, niwe utegeka ibintu byose. Dusengeye igihugu cyacu n'abayobozi, dusengeye itorero ryawe, cyane cyane itorero mitima yacu, itorero mu ngo zacu. Dusengeye mwami iki gihugu muri iyi minsi ya coronavirus, twingize mwami kugira ngo ufashe abamaze gufatwa n'iyi ndwara, baturumva abantu bageze muri 50, ubagenderere mwami, ubiteho. Dusengeye abaganga bavunika kandi bagerageza gukiza ubuzima bw'abantu. Dusengeye mwami ababuze akazi, abadashobora kujya gukora bigatera inzara, bigatera ubukene. Turingize mwami kugira ngo uduhe igisubizo. Niwe Mana ishobora byose, niwe Mana igira neza. Turingize ngo uduhe igisubizo, wiheshe icyubahiro. Mwami natwe tugiye kukwambaza, duciye bugufi kugira ngo tukwambaze, kugira ngo tugutabaze, kugira ngo tukwinginge, kandi dutegereje igisubizo cyawe mu gihe gikwiriye. Mu gihe gikwiriye ushima uzaduhe igisubizo kugira ngo tunezeze, kubwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen.